ahantu urumva nago nago wareka guko ako niba ufite umuntu ubigohereza byose nuka mucinyuma cyangwa ugiye kundana nabandi ko bafite amafaranga ako niba nayo afite kandi umukunda wowe gende ushaka amafaranga uzagize unamwatse bigukura bigakunda akaguhereza ifaranga bigakunda ariko naka kubwira ngo mpereze nimanguhe ako nani ibintu babikase birimo niyo umuntu aguha ntawe muhe nese uramwimira iki kandi nawe aguha Likey.